Ntara y'iyo y'iyi Burundi habaye umwigeme mwiza cane, yarafise indero y'Ikirundi, abavyeyi biwe bakamushima. Izina ryiwe yitwa Sara, yakora imirimo yo mu rugo, ababanyi bakamukunda kubw'indero nziza yerekana. Igihe kiragera, Sara afatana n'abandi bakobwa, bamwiza ingeso mbi, bamwigisha kwiba no kuborerwa, gusambana n'ibindi byinshi. Atangura kwiyambiza akayimana yamuhaye ubwirabura, ati: "Ni shakira inzobe niwe imisore yombona." Ava muri korali, ava no ku gatumba, maze Ndagushuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane nawe. Ndiza nashidikanya ko umeze neza. Niba utameze neza kandi upfukame usenge, wizere Imana imwe yo mu ijuru. Nizeye nashidikanya ko izakugendera kandi ibintu bikagenda neza. Iyo bavuze gushikama, abantu benshi twese tuzi urugero rwiza rw'umugabo witwa Daniyeli. Yashikamye ku Mana kandi nawe yaramushoboje, bigera n'aho ajugunywa mu rwobo rw'intare kandi abasha kuvamo ari muzima. Mbese ibyo byiringiro byarangaga aba bakurambere bacu byagiye he? Uyu munsi se turizera ku buryo twahamya Imana uko byagenda kose, kugeza ku buryo twajugunywa mu cyobo cy'intare twizeye yuko n'ubundi iraturindiramo tukavamo turi bazima, kandi ari intare z'inkazi, intare zishonje? Yewe, muri benshi mwifuje ko nazabagezaho amateka y'uno mugabo n'ubundi nari nkomojeho witwa Daniyeli. Muri benshi kandi mwifuje ko nazabagezaho amateka y'umugabo witwa Yobu dusanga muri Bibiliya. Muri benshi kandi mwifuje ko nazabagezaho amateka y'umugabo witwa Yuda wagambaniye Yesu Kirisito kandi yaramutoranyije kuba intumwa ye n'inshuti ye magara. Kuri uno munsi rero nifuje ko tuganira kuri Daniyeli. Aba bandi nabo tuzabaganiraho, si uko mwe mwabinsabye nabyirengagije, ahubwo kuri uno munsi mbahaye ikaze. Nimuze turebere hamwe amateka ya Daniyeli dusanga muri Bibiliya. Daniyeli wajugunywe mu rwobo rw'intare ntagire icyaba. Njye ugiye kubikugezaho nitwa Tuyisabe Nelson, nguhaye ikaze. Amateka ya Daniyeli dusanga muri Bibiliya, dusanga mu gitabo cy'Isezerano rya Kera. Daniyeli bisobanura "Imana umucamanza wanjye". Daniyeli yavutse ku ngoma y'umwami Yosiya, umwami w'Abayuda. Daniyeli yabanje gutwarwa mu bunyage ubwo umwami Nebukadinezari yategekaga igihugu cy'Ubuyuda, kubera yabanje kunyaga Abayuda bakomoka mu miryango y'ibwami ikomeye. Daniyeli yanyaganywe n'abandi nka Saduraka, Meshake, Bedenego, nk'uko byari byarahanuwe n'umuhanuzi Yesaya. Ibi turabisanga muri Yesaya ibice 39 ku murongo waho wa 7. Haragira hati: "Kandi abahungu bawe uzibyarira mu nda yawe bazabajyana babagire inkone zo kuba mu nzu y'umwami w'i Babuloni." Ngayo nguko. Daniyeli ubwo yatwarwaga mu bunyage yari afite hagati y'imyaka 16 n'imyaka 17, yari umusore muto muto. Hari mu mwaka wa 606 mbere ya Yesu Kirisito. Daniyeli kandi yari yarize amashuri akomakomeye y'icyo gihugu, kuko yakomokaga mu muryango ukomeye kandi wishoboye. Daniyeli yabayeho mu gihe kimwe na Ezekiyeli, nk'uko tubisanga muri Ezekiyeli ibice 14 ku murongo waho wa 12 kugeza ku murongo waho wa 14. Haragira hati: "Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti: 'Mwana w'umuntu, igihugu nikinkorera icyaha kigacumura, nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye nkakuraho urushingikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, nkatsembaho abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo abantu batatu, Nowa, Daniyeli na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa. Niko Umwami Uwiteka avuga.'" Yego, umaze kubyumva neza ko Imana yamutanzeho urugero uyu muhanuzi Daniyeli. Daniyeli yari afite impano y'ubwenge, Daniyeli yari afite impano yo gusobanura inzozi, ndetse Daniyeli yari afite n'impano y'ubuhanuzi. Ibi byatumye ahabwa inshingano. z'umwe mu bahagarariye abandi banyabwenge muri icyo gihugu, ndetse ku buryo yabaye udasanzwe mu kumenya imikorere y'inyenyeri. Daniyeli kandi yabaye umukuru w'abajyanama b'umwami Nebukadinezari. Daniyeli yabaye umutware ku ngoma z'abami bane, ari bo Nebukadinezari, Berushazari, Dariyo ndetse n'umwami Kuru. Berushazari tubibutsa ko ariwe wabonye inyandiko ku rusika. Ku ngoma ya Dariyo nibwo Daniyeli yagambaniwe, ashyirwa mu rwobo rw'intare, ariko Imana imurindiramo, abasha kuruvamo ari muzima. Ku ngoma ya Kuro, Kuro niwe watanze itegeko ry'uko Abayuda bagomba gusubira iwabo, bakajya kubaka igihugu cyabo, bagasubira iwabo nk'uko byari byarahanuwe. Abo bami bose bagiye basimburana, ariko Daniyeli agihari kandi akagumya akizerwa n'abo bami bandi bagiye basimburana. Daniyeli ari mu bantu bake batigeze bandikwaho ikintu kibi muri Bibiliya, negative, ahubwo bavugagaho ibyiza gusa gusa. Daniyeli niwe wahabwaga imyanya ikomeye kandi ari umunyage. Mwibutsa ko yamaze imyaka 70 mu bunyage. Mu gitabo cya Daniyeli harimo inkuru eshatu zizwi na benshi cyane. Inkuru ya mbere ni iy'abagabo batatu bashyizwe mu itanura ry'umuriro, ni Saduraki, Meshaki, Bedenego. Ibi tubisanga muri Daniyeli ibice 3, ku murongo waho wa 8 kugeza ku murongo wa 25. Inkuru ya kabiri ni iya Berushazari n'inyandiko ku rusika. Ibi tubisanga muri Daniyeli ibice 5, ku murongo waho wa 24 kugeza ku murongo waho wa 29. Indi nkuru ya gatatu ni iya Daniyeli ubwayo ubwe ashyirwa mu rwobo rw'intare, nk'uko tuyisanga muri Daniyeli ibice 6, ku murongo waho wa 10 kugeza ku murongo waho wa 23. Mu gitabo cya Daniyeli niho usanga gusimburana k'ubwami, cyangwa uko ingoma zari kuzasimburana uhereye ku ya Babuloni. Ni Daniyeli wabyeretswe, yeretswe iby'ingoma ya Babuloni, iby'ingoma y'Abamedi n'Abaperesi, iby'Ubugereki, iby'ingoma y'Abaromani. Abona iby'ubwami burwanya Kirisito n'ubwami bwa Kirisito. Mu gishushanyo yabonye cyagaragazaga uko ubwami buzagenda busimburana. Ibyo ni Daniyeli wabyeretswe. Daniyeli yapfuye afite imyaka 90, ashaje. Igitabo cya Daniyeli kirimo byinshi byiza, dore ko gifite ibice 12, kikagira imirongo yose hamwe biteranyije 357. Ngibyo bike muri byinshi twakubwira kuri Daniyeli, dore ko wavuga ibye byose atabirangiza, bwakwira bugacya. Gusa ushaka kumenya byinshi kuri we wasoma muri Daniyeli, n'ubundi byose birimo. Ahubwo nkundira ducumbikira aha gahunda nk'iyi, tuzongere duhure ubutaha. Njye mwari muri kumwe kandi ubashimira nitwa Tuyisabe Nelson. Amahoro y'Imana nabane namwe. Mu kabare aho niho yibe gutaha ijoro, ibyo byiwe. Sara, Sara, urababaza ababyeyi, so wawe arababaye, aricuza impamvu yakubyaye. Garukana indero ndundi, garukana indero ya kera, usubire no ku gikorwa cy'Uhoraho yaguhaye. Iyi ndirimbo ndirimba iraturaba twese, tureke kujyana n'ibije, tugumanye indero y'ababyeyi. Ibyashikiye Sara bitwigishe, oh. Tubaha ababyeyi, tubaha Imana, maze tuba amahoro. Iyi ndirimbo ndirimba iraturaba twese, tureke kujyana n'ibije, tugumanye indero y'ababyeyi. Ibyashikiye Sara bitwigishe. Oh, tubaha ababyeyi, tubaha Imana, maze.